23 yatangaje ko ikomeje gufata imbohe nyinshi cyane. Njyewe icyo nabivugaho ijisho rya rubanda nuko nzi yuko byanze bikunze ingabo za sateke zaturutse mu gihugu cya Congo ziri kuvuga ko zigiye gukora amateka ndengakamere. Ingabo za sateke zari zihuriyemo n'ibihumbi 9. Ibyo 9,000 ugakubitaho n'ingabo za Burundi. Izo zose nta kintu zigeze zikora. Zagaragaje imbaraga ndengakamere biza kuba ibyo busa. M ibakubitira muri Minova za Mweso Kirorimwe Kibano. Ibyo byose biza kuba ikibazo gikomeye cyane. Mu byo rero njye nagaragaza mu bushakashatsi bwanjye, yizera ko uriya mugabo Perezida Tshisekedi yirukatse amahanga yose, ariko byabaye iby'ubusa. Mu kuba iby'ubusa, abonye ubimuyobeye ajya gutira intwaro. Imbogemu irazivugana. Imaze kuzivugana byose ntibyagiye icyo bitanga. Ni ibintu birenze ukwemera rero, ni n'ibintu binateye agahinda n'akababaro kugeza kuri izi saha baramutse batitonda n'igihe bafite kuzagwa mu bihombo bikomeye cyane bwana Munyarwanda. Avuga nuko nanjye njye nkabona ko Perezida Tshisekedi ubwe yishyize mu bihombo bikomeye nyuma yo gukomeza kurwanya abaturage no gushotorana. Mu by'ukuri banenga Perezida Tshisekedi. Yego rwose, kimwe nk'uko abantu bagiye bamuseka mu buryo bwiza cyane rwose, sinibaza uburyo ashaka kugaragaza ko afite imbaraga kandi ntazo afite. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda. Ni ibintu biteye agahinda nk'ubu nko mu mujyi wa Goma, nta washidikanya ko M ishigaje inzira nkeya kugira ngo ibe yayo, kandi Goma ni international, nta muntu utayizi. Ubu urumva yuko nta kintu ishigaje gufata na Kinshasa. M23 bivugwa ko noneho ku mugaragaro yemereye abaturagirwaho ni bwana koroneli wabo, ubwo harya bamwita n'umwe w'inzira kansiyeho. Alo, ukwo niba Tshisekedi baramuhaye gahunda mbere n'abakabyanga ntabyumve, bagasaba ko ashyiramo izindi mbaraga ze nizo bakoreshaga. Tshisekedi ubwo aracyari mu makosa. Yuko ndizera ko M23 iri gukora agashya gakomeye cyane, iri kwivugana umwanzi kamwisubiriza. Reba muri za Mweso, urebe za Kirorirwa, urebe za Kibato, urebe za Kamanyoro, urebe za Minova, urebe za teritwari ya za Rucuru, hose. Cyane kabisa. Ni ibintu bikomeye cyane. Urumva n'ubundi Tshisekedi aracyari mu makosa. Tshisekedi aracyari mu makosa akomeye cyane. None nkawe bwana munyamakuru, niyo urebye nk'abantu, reba nk'uriya minisitiri w'umubanyi w'amahanga wa Congo bamwita Christopher Rutundura, niwe ukomeje kugenda ashyigikira Perezida Tshisekedi ko bakomeza ibintu by'imigwano. Kandi ngiye ibintu by'imigwano ngiye mbona buriya Perezida Tshisekedi aba ari uri kugenda ahomba abasirikare be, bagenda bicwa ibiki byose bari kugenda bongeramo, nta kintu biri gutanga. Ari gushaka nyine, we ni nk'umuntu wanze kuva kwemera igisebo, ni igisebo kwe gikomeye cyane, aho kumva ko umutwe wa M23 uganze ingabo z'igihugu. Perezida Tshisekedi kandi ni wabiteye, aravuga ati ngiye simba ashaka kubirukana biruka kwigarurirwa n'izo ngabo. Ubwo ushatse kuvuga ko ciko gitangwa intambaraga afite zo kurinda no mujyi wa Goma ngo zifatwa? Ntabwo byakunda. Yuko turizera ko ciko gitangwa nimba nibeshye no muri FARDC. Ariko kuba ari uwo muri FARDC, ingabo zabo ntabwo zizi kurwana, ntabwo zizi kurwana M23 ko wafata n'ibintu byoroshye. Wowe uri kubona bari M23 iri guteganya gufata umujyi wa Kinshasa, none wewe ngo ntabwo ngo Goma bayi ngo yabananira. Ariko njye ikintu nabonye cyo cyangwa se ikintu cyanambabaje, namwe mu mavideo ateye ubwoba ababaje
yagaragajwe na bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye n'imboni zacu zereye ku butaka bwa Congo zatwereje video zigaragaza ibibombe byaturikiye mu mujyi wa Goma kuri ino tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane 2024 aho byerekana ko bamwe mu baturage baje gusiga ubuzima ku butaka bwa Congo nyuma yo guturikizwaho ibisasu n'izinyeshyamba zifatanya na wazarendo mu kwica no gusahura abaturage mu by'ukuri zinyeshyamba kuki zikomeje kwiyenza no gushaka kubangamira ikiremwa muntu bwana munyamakuru nacya tumaze zidashaka kwiyenza yuko zibona izi ngabo na mikino zifite izi za M23 yego bazibonyemo imbaraga zidasanzwe ziravuga ati zino ngabo zifite kuzadufatana ubutegetsi yego Perezida Gisekedi Chiro munaka ajya ziryamira amajanja yuko kumbwa ngo zizabona umutekano byo ni ibintu biri kure yego umutekano biragoye kandi na M23 ubwayo yagaragaje ko ibituma umuhate n'ubushake bwo kwigarura kino gice by'umwihariko ku mujyi wa none M23 uko biri gutangazwa ko ubwayo yamaze bikomeye cyane mu kabyarana bagahirika ubutegetsi bwa Perezida Gisekedi Chiromba. Perezida Gisekedi Chiromba akimara kumva ibyo ngibyo ntiyigeze abyishimira, ntiyigeze bimugwa amahoro, ahubwo nawe yavuze ko agiye gutira imbaraga zidasanzwe akabasha kuba yakwivugana umwanzi. Umwanzi bavuga ni M23 ndetse na Koloneli Nanga ufite ishyaka rya Alliance Fleuve du Congo. Wibuke kandi yuko bwana munyamakuru uratumva wibuke ko Perezida Gisekedi ajya kwiyamamaza iriya manda ya kabiri yaravuze ngo umuntu wese usanzwe atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Congo ntiyemerewe kwiyamamaza, ari nayo mpamvu yaje kwiyamamaza akajya amanota 90 n'umunani n'ibice bingahe hafi yaragiye kuzuza nuza Moise Katumba agira 15 n'ibice bingahe, nuza Martin Fayulu nawe yaje kwiyamamaza agira amanota 5 ariko mana yaje ibi ni ibintu irenze ukwemera umuntu atabasha kwiyumvishamo, ari nayo mpamvu bari kuvuga ati uyu mugabo agomba kuba ku butegetsi byanze bikunze. Ibi bintu ubona ibyo Perezida Gisekedi yakoze n'ibya Joseph Kabila wa yasimbuye, ubona ibyo bakoze bimeze kimwe? Oya, ntabwo bimeze kimwe, kuko Gisekedi, uyu Perezida Gisekedi Kilombo, nta sinzi wenda niba ukuntu babitekereza ariko ntabwo yifuza iterambere gihugu cya Congo. Ako byibuze Kabila, Joseph Kabila, twese tuzi byinshi yagiye akora bitandukanye n'uko n'uyu Perezida Gisekedi ushaka intambara gusa, ushaka guhangana n'imitwe irenze umwe, ubwo urumva umuntu ntanahuriye n'uwahozeho kugeza naho n'ibikoresho ari kugenda atira ubu igihugu cya Congo kimaze kujyamo umwenda mwinshi cyane, abaturage baricwa n'inzara, impunzi ziri zabuzaho zirya, aho bavanye abaturage muri za ntuza za Minova bakabajyana muri Imasisi. Ni ibintu birenze ukwemera, ni ibintu Nanga wari mu nama yahurijwemo abaturage bo muri teritwari ya Rutshuru imwe mu zigenzurwa n'ihuriro rya Alliance Fleuve du Congo M23 ku kigereranyo kirenga 90% mu ntara ya Kivu ya Ruguru, yavuze ko ihuriro ayobora rifata perezida wa DRC Felix Antoine Tshisekedi nk'umubyeyi w'umujura mu mbavu wibye amatora, ari nabyo nari nahoze mbibabwiraho muri Kivu ya Ruguru 90% bari bagiye mu nama biza kuba ikibazo, baza kuvuga ko Perezida Gisekedi nubwo ayobora igihugu cya Congo habaye inama y'ubujura, yagize ati twe nitumuzi nka perezida nka kiri perezida na kiri perezida n'inzego zose yashyizeho ntituzizi, turi mu nzira yo kubirukana, tuzagenda dushyireho kubana mu bumwe, dukureho inyerezwa ry'umutungo, dukureho ububeshyi. Perezida Gisekedi, uri kumva ibintu bari kumurega bwana munyamukuru? Ubyumva birahambaye, ntago
Ni perezida Gisekedi ni wa muntu ushobora kuvuga ati ngiyewe ngiye guhangana na M23 kandi ubwo ntambaraga afite. Perezida Gisekedi ni wa muntu ufite kuvuga ati ngiyewe ntanzaga suzuguro nanzaga tobero ngiye kugaragaza ubutwari cyangwa se ngiye gutira intwaro.